Nyuma muri Rayon Sport rero Leon Ndasireka bari yo duheramo duhere kubijyanye n'umuto ariko reka duhere ku mukinyi wageze bakaba bakiraga mu gicuku rwose wabita Omar Nyinyi akaba ari umudefenseri w'umu Senegal avuye mu ikipe ya AS Pikine hari muri Senegal uyu mugabo rero akaba yahageze avuga ati rwose nagerageje kuganira n'uwitwa Kadime Ndiaye no munya Senegal wiwacu ambwira uko byifasha ariko nanone na shimye nyine ibyo Rayon Sport igiye kuma abwo rero uyu yahageze akaba nategerejwe ko ari bukora imyitozo uyu munsi ntagihindutse mu nzove araza kuhagaragara ku isaha y'isaha cyenda ku myitozo ya Murera akaba rero ubwo nawe no kumureba turebe ibye uyu mudefanseri niba koko azatanga umusaruro kuko nawe ntabwo dukabiriza championnat Senegal twatangiye kugenda tubona uko ibintu byifashe Ebu mutoza avuga ati you are Yusuane mwakize mu ikipe ngo ya 11 akamukemanga agakemanga umutoza wa Peri uyu nguye dushobora kuba twamukemanga reka tubanze turebe ikibuga abareyo rero rero ni dazi baravuga bataba bakinyi baratozwa nande impaka ni nyinshi impaka ni nyinshi muri Rayon Sport bamwe baravuga bati nyamuneka kwa bantu badusabye ari benshi hakadusabamo abarundi hakadusabamo abazungu hakadusabamo abande mwaretse tukifatira boroheje batazadusaba ibirenze cyangwa se byazagira mu rubuga rw'amahina ubwo ndavuga nko muri ibi bya kivu twavugaga by'ibirego byo muri FIFA mu gihe wenda tuzaba tutishyuye neza cyangwa twashwanye n'umutoza akaba yatujyana muri FIFA nk'uko Julien Metar yavuze ko nawe agiye kwinagayo none ndumva yaravuze ko ngo agiye kwinagayo bikaba ariko rero yaramusetse ko nta mwenda se murimo bamwe bari kuvuga bati mwaretse tukihitiramo bani yunge ko cyangwa se ndayizeye team abandi batoya Rayon Sport twamaze kurenga urwo rwego kwebwe uko byagenda kose tugomba gutozwa n'umuzungu na n'ubu rero umwanzuro urafatwa ngo se Rayon Sport izatozwa nande je numva uko mbyumva mitekereze yanjye je numva umurongo yihaye w'umuzungu ari we yagumamo ariko nanone ni muzungu ki so muzungu kuri ubu uwo muzungu mushaka nuwo mufite ubushobozi bwo guhemba amafaranga afatika ufite aho yaciye hagaragara niba tuvuga tutu wa Peri yanyuze muri izo za monastiri ukabona ibyo yakoze ukabona ibigo ibyo biragaragara Rayon Sport aka kanya nibivuga iti kuri account yacu dufite amafaranga dufite ubushobozi bwo guhemba umuzungu umuzungu wa nyawo wa nyawo witinza mu makoni umuzungu wa nyawo nyina bakosha ariko nanone Rayon Sport ishobora kureba kuri account zayo ikavuga iti turi tayari uyu mwaka urumva byose byo baba barimo babashingira kuvuga ngo hari abo twagiye tuzana baga performinga kandi batari bazwi cyane cyane bagashingira nko kuri Gomez taroza ibyo ni bya cyane ngo na Roberto ibyo nta byo ni bya bindi twavugaga bamuvara batozaga nta byangombwa ntabwo ari byo wagenderaho ngo ibi byarabaye muri iyi myaka burya n'abajamari na gwabira batoje nta byangombwa bagatwara ibikombe uranyemerera ko cyangwa se wowe uratekereza ko Rayon Sport ishobora kufite amafaranga yashobora guhemba umuzungu nyawo cyane niba ari ikipe ivuga ngo mu myaka ine itanu ikuzo ryayo riratakaye iri cyo kuzwa rigomba kugarurwa n'umutoza ufatika erega izi account zawe usaba kujya uyu munsi hari umutoza udafite akazi nka Robert ndakubaza account za Rayon Sport uraziyobewe account za Rayon Sport zibyibushywa zakabaye zibyibushywa mbere na mbere n'umufatanyabikorwa wayo kwemeranya ko uyu mufatanyabikorwa nawe asa naho atagaragaza imbaraga nyinshi mu kubaka Rayon Sport y'uyu mwaka nk'uko yari yabisezeranye sinzi icyo tukeneye ariko mitekereza ko se niba ari kugura abakinnyi bo ku kigero kimeze gite bo ku kigero kimeze gite bakinnyi bo kuri classes z'ikipe ya kina championnat ntabwo izasohoka ntabwo bari bugura umukinnyi wa BML bitere wa Cote d'Ivoire nawe kumukonvinka atazasohoka reka nkubwire transfer uko bari kuzikora Rayon Sport ntabwo ari bibi kugeza ubu ngubu sinzi niba bari no kuzikora bashingiye ku mafaranga y'umufatanya bikorwa bashobora kuba ari naho umuntu kugenda bihigira nawe nayo barayabonye rya ryibiri yabagezeho arahagije se bayagabanya ikipe y'abagabo no kujya mu ikipe y'abagore icyo nacyo gitekerezeho hanyuma wibuke ko uwo mutoza wa nyawe ngo yaraka dufate range y'amafaranga ariko runaka yego utekereza ko umuzungu wa nyawe yaba ari hagati ya yahe na yahe ushobora kumuhemba ibihumbi nka birindwi cyangwa umunani kandi akaba aringaniye ni menshi ni menshi ibihumbi birindwi cyangwa umunani cyane ni menshi ariko urivuza igikombe cya shampiyona simpamya ko Rayon Sport reka tuvuge bitandatu oya ntiyagiye bibahemba se bitanu
Silvanizembe gaganga. None se niba ushaka igikombe oya Leonita, niba ushaka igikombe. Ariko bibiri byongera ku 5 ni byinshi. Buretse gato. Niba ushaka igikombe nyine uremera ugorwa. Ugorwa nibyo dafite. None wajya ku rugamba. Kuko bwabwo barakubwira ati uwo muzungu nitumuzana twiyemeje kumuhemba 7. Ejo bikabura tukamara amezi 2 tutabimo. Tuzamukizwa niki? Aha. Foster rero umufatanya bikorwa yashyira akaboko bitanu ngenda wenda bitanu nabyemera ariko bintu ni byinshi bitanu byite ubyo ngo guhemba umuntu 7 Robertinho ntiyayemera yayemera 7 irabifite nyine niko ari cyo mbaza nje kibazo erega Leonida ikipe aramutsa nawe jari umutoza ufatika sibyo burya ari ikintu wibeshyaho ngo reka tuzane umutoza w'ubushobozi bwacu aramuca aje ari umutoza ufatika ukamwemba ibyo 2007 ikipe ikabiperforminga neza yitwara neza mu kibuga Rayon Sports icungira kuri performance uko yitwara. Uwo muvatanya bikorwa zishima ayo mafaranga yaguhe. Oya, umufatanya. Uretse gato. Si ikibazo cyo wavuga ko impamvu umufatanya ukorwa atongera amafaranga ariko Rayon Sports itwara neza. Nacyo kirimo. Ari cyo bacungana. Nacyo kirimo. None se nabo bakugira Rayon Sports uretse gato. Iramutse itwaye champion. Ivite kubwira score turaduhaya nuta yaduha harundu yaduha kuko yatsinze. Ikipe idatsinda ku isi yose zitakaza amafaranga. Hanyuma se nuko za Manchester United zageze kwa buryo igihe financial igihe yitwaye bagiye kuyongera bigenze bite igihe bashwanaga na Sadar ariko ubuyobozi bwari buhindutse eh none se muvunyi yavugaga nguke yababwiraga nguke yarafite icyo avugira ufatanye bikorwa none se ubundi yo ugira ngo ayo batangiranye za 2014 kugeza buretse gato kugeza uyu munsi niyo bagiye batanga uko Rayon Sports yagiraga gutya 17 itwaye championa barazamuraga igiye mu matsinda bakazamura ufatanye uko rwashobora kuba hari kigero atarenza Rayon Sports nive kuri icyo kintu ivuga iti uyu mutoza tureke ko uwa 5 nibo warabashe guhemba Zerifani 5 hongera amafaranga uvuga iti tugiye ku 2078 aho ngiye reka me proposition wanyawe n'umufatanye uko rwo wanyu umufatanye uko rwo igiye kirageze ngo yasire ibijyanye n'imishahara yaba bakinyi n'abatoza ba Rayon Sports hanyuma wenda Rayon Sports sigara yishakamo ibindi aha shiraho amafoto rero kandi iki kibazo cy'imishahara kizakomeza Rayon Sports nyine ubwo umudefenseur yaje ariko giye ubanza undinde abo batoza ubwo nari mvuze ku banyamahanga undinde abo batoza bi Burundi kandi yizeye n'abagenda batandukanye umuzungu asimbura undi None se kwamo simbura n'ubundi ntacyo yagenda njyana none ubu bakongera bati Julien Metti muramwibuka bati ubwo yananiranaga n'abakinyi bamuhireka bavuga bati ibi ntibishoboka wikinisha abana bakavuga bati n'ubundi abazungu bagira iyo filozofi yo gufunga umutwe niba ariko nabyita reka twizanire uwo dushobora kumvisha ibyo agomba gukora icyo nacyo bakakireba ese kuri APR utabyemera uvuga uti ikipe ntikwiye kumvisha umutoza ibyishaka bazanye umutoza ufite ijambo oya naha simbyemera kuba mbivuze urabyumva oya harito umuntu avugana ibintu ukumva icyerekezo arimo nakumvishe kuba mbivuze si ukumvisha igiki oya ubivugane nuko abo muri reyo urumva ko reyo izanye umutoza ubuyobozi buzabwira oya nuko ibi ni nuko abo muri reyo muri hose urabyashaka oya bose na wose umutoza ni ukwiriye kugira ijambo ariko uremera ko abo barundi baje nta jambo baba bafite ariko abareyo ngo bakifuza gutegekeramo nanjye ntabwo mbyemera umutoza agomba kugira ijambo niwe uba wahaye ikipe wo ukamubaza umusaruro ariko umuzungu nyine ngo impamvu bamutinya ni nk'ibyo n'ubundi bya peri nayo bivuga iti nibwo tumuzanye ariko ari kudukanika toza umuzana wikandagiriye umuseribe we ngo ntasanzwe ape ngo aherukaga umutoza nk'uyu kera rero niza ni wawundi jari kemayeri wanabakubite rero ati abo bamutangaza nyina ba Marcel birirwa bamvuga ati uzabambwirire niko yabagutumaga yambwiye abantu magaho hata ko kamutangaza nyina nabonye ko ibiro bitatu Branko kongera kuvuga nzaterura ndabuna Branko Eric Mayer we mwaraburaga mu gashwana kugenda ku Rwanda nubwo ari inshuti yanjye ariko so tujye kubakinnyi rero mutangazaji biravugwa ko Rayon Sports nubwo yakiriye Omar Nyinye itarava ku isoko ryo hanze y'u Rwanda Rayon Sports ngo irifuza n'abakinnyi bakina mu gice cy'imbere ejo rwose bari kumwe n'abantu bo muri reyo ejo baragumye barancengacenga bakancengacenga urumva uri kuganira ku kijyanye na transfer bimeze biti ku bakinnyi bo hanze ejo baragumye barancengacenga Faust urumva basaba reyo ntibaranyurwa n'isoko yego baravuga bati bire kujya mu murongo gake gake ariko imyanya burya ibikomeye ni abataka rutayizamu rero niwe bari mu guhiga kandi ngo mukanya ashobora guterekaho amasezerano ukabona Rayon Sports 1 million kaci kagatangaza umukongomani
uturutse muri Congo Brazzaville. Urumva? Ni ikipe yitwa Association Sportive Ato Otoho. Otoho doyo. Yakinanaga nande na Pavel Nzira. Yitwa nde rero? Foste yitwa Junior Elanga Kanga. Urumva? Junior Elanga. Hey. Mm-hmm. Kanga. Urumva? Mm-hmm. Ni rutayizamu. Imyaka 24 y'amavuko yavutse muri 2000. Se Medikagera ari kujya hera. Ere yo kurengaho ngaho. Medikagera wamonye ko yarari kumwe na Apele mukanya. Ubwo nyine wenda bahuriye ku kibuga cy'indege nawe agiye gusubira Tanzania wenda. Okay. Usanga nga za singida zamutumyeho. Watera karaka. Oya singida miragura bakinyo fasha. Oya ntiyayivuyemo se. Nuya nayisubiramo. Eh, cyangwa Black Stars. Urumva? Yitwa Prince Junior Elanga Kanga. Uyu wamuguyeho. Prince Junior Elanga Kanga. Numwataka. Prince aza kwandika Prince iri yindi. Prince double S. Double S. Oh, munya Congo Bras. Congo Bras. Yatsinze bingahe. Ibyo cyo nabyo ndi mukubona. Ibintu byo muri kuzana bakinyi batagira statistique dore n'ibyo abatoza bari kuvuga ati kutubereke ngo graphique ngo kasotse muri Senegal ngo umukinyi ngo yaje muri 11 u Prince. Ubone kwa konda abahihibikanye bagenda babazana nyine babazengurutse mihanda yose. Uzi Juvenal yazanye ngo witwa ngo Alfonso ngo murangura. Waravuze ngo cinzubira ngo Juvenal Juvenal namukunze ko bita Pino Kivuvu Pachele. Alfonso turamushaka mu mikinire turamubura. Akina mu ikipe y'igihugu ya Congo Brazza. Ati nazanye haranditi baramenamo ibitego bya miliyoni ijana. Haranda bakakina reka data. Uyu nguwo Prince we. Akaba rero ari umukinnyi kina nk'umwataka. Ufite imyaka 24 y'amavuko. Nationalite nyine ni Congo Brazza. Statistique mu mibare baratwereka ko nta kintu kirimo mbona mutangazaje hano bavuga ngo muri AS Otoho nibyo titularisation match imwe yego aya baramubeshyera yose yambara mu kipe y'igihugu titularisation match none se ntibyanditse akose n'ibi uyu ni umukinnyi wa equipe nationale mbona ntakirimo mutangaza uyu nguyu titularisation bashakaga itike muri championnat ngine byo benda nabi n'ibindi bintu bya n'ibindi bintu bende bende barakubwira ngo isi yashaka itike yo kujya muri cyane ndeba uko kizina rya tega n'abasuwane ndose umuntu watwatse cyane ubuse umunyaseribi ari kuvuga ngo iki ibyo wibigendera Elanga Kanga yarari mu ikipe yashaka itike yo kujya muri cyane yo muri Algeria urumva bina 23 subiye bayi yagiye yose yarari muri liste oya nyine iyo cane iyo kongo yagiye ngo se yitegeze gemo none se kongo itakigira tike ntagibura igiye kwe bajyana ku kibuga none se mutangaza hano barakubwira ko yakinnye match imwe abanjemo imwe akina nk'umusimbura muri krebeye muri Otoho doyo eh muri Otoho do aya ure Lyon Sport la plasoma rekera horekera horekera inshuro umunani ure ya b umva n'umusimbura b ibitego kimwe yako urumva ay papa sigaho sigaho ndatesha ndamagana oya ntakigeze ndahambiriza ntangaza yo ntakirimo kabisa wamuzanye muramenye barakubwira ay ndakubwiye ngo uyu nikizi gihe eranga barakubwira actualities statistique Brésil palmarès nta kintu kirimo nta tous les bi aba bafite imibare ya nyayo iyo muza kumbwira ngo igitego kimwe mutangaza iyo muza kumbwira ngo ntamwata hagati ntamwata kurimo iyo muza kumbwira ngo nuwo hagati aho nakabyumvise ayo ntamwata kurimo nubwo nabyo bidakwiriye ariko mwataka w'igitego kimwe wakinye umukino umwe abanjemo nta kirimo nta kintu indi myinshi niyo yasimbuye nta kintu kirimo urumva nta nubwo yari umu Elanga hareje umunya urumva ni nka barutsiro byagoje mbye birutwa no kuba wakoze na rutsiro yateshe kare mutangaza ko Lyon Sport nibivuga ngo ikeneye champion akeneye igikombe keneye umwataka niyo post ikomeye kurusha ibi bya defense uziko birutwa no kuba uziko birutwa no kuba wazana rutsiro avuye mu cyakabiri ni
Elanga kanga jamaika ariko umukirikiri kipe y'igugu nagari gujyo nose hanyuma se ibyo dusina gaje kinyarwanda ibyo gikipe y'igugu muhozi yakiniye muhozi yakiniye kandi onera yakiniye ndavuga ndavuga bibiri na 2018 mbogo ari yarari muri defense y'amafuta ibyo bintu ivuga ngo yakiniye kipe y'igugu ntibabyandike barabyanditse ko yahamagawe guhamagarwa gusa ariko nyago match nyinigara ariko iyo match anuza yayigaragaye urabona ko muri championnat nizo ngizo kandi ndabona twagiye ku masita biratandukanye naho nta match bakwerekana bya kuri actuality urumva urebe sibyo mbere yo gutekereza n'ikipe y'igihugu mbere na mbere wakabaye utekereza hano barahita bakwerekana ngo we yabagiye muri Google ok na actuality centre ngo na haziheru ugenda zivana urumva Faustin mbere yo gutekereza byo kuba yarakiniye ikipe y'igihugu urabanza ukareba muri crebe ye ya krebe ya kongo washa kusanga batandika jishi wajembo na jembi wana kufesibu akose mutangaza bago misi ni bachi ni chipe zinyo uya nangu ujia zbachi urete kambara umwe muri bari urete kambara wa chini nuneze ni ya chini nuneze si chani ya chini nuneze elanga uramu hapinga ibi chani zitozgwa na batoza babini ushobora no kuganda na waka guwa makasha kwa wiru isha nyabu ni kafideri babandi barusahurira mundu igitego kimwe muri kongo baza kukubeshya ngo bakuzana uyu mukinyi wahanga hanga rafa mu cyangwa abo mukinyi wa pera adashoboye ngenza magana abo ware yadashoboye uwo mukinyi wase udashoboye no gisambo nabo nta kigi bakiri mu wa musanya wowe 23 yahamagawemo ya Zambi akirana na Zambia ariko watubwiye ibyo kibye bya kre uziko Ariyo Suwane batazira ati yago Silvi wabo yakiniye ibyo byiciro bya Senegal z'abato niko Faustin reba no buryo ziba zireme niko Faustin erega ntago ari ikipe y'igihugu amavubi igiye kumurokritana Lyon Sport ni mutwerekere rero ibyo yakoze muri club ibyo byabye ngo yakiniye ikipe yo Rwanda 23 Rwanda 20 oya nyakubaho president w'ikipe Lyon Sport Jean Fidel Wayez uramenye wirinda abashukanyi wirinda abamamye ikawa nigira abamamye ajya iwanyu ni abari kawo ngo abamamye babandi baza kuyisarurira mu murimo abamamye abamamye ahubwo abamamye nabumvaga kuri matera bagatare bamamaza imifariso ngo mwirinde abamamye cyane cyane Rwanda fomu atabamamye babaye benshi babazanira ibicupuru ryamo kigahita kiba umuneke nikawa ariko barayimama Jean Fidel wirinda abamamye bashobora kukuzanira abakinnyi bantakigenda ngo bavuye hanze ngo nabataka abakinnyi ikipe y'igihugu witonde dore bakwibye kuri karokomezi bakwibye kuri kamara aka abantu bakabeshesha abanyarwanda Junior Elanga kandi ikipe z'ibihugu turazizi tuzi ni tuzizi niyo zikina ntituba tubikurikira n'iziburayi Antoni bakinira za Brazil n'iziburayi hari abakinnyi bashobora kureba abakinnyi amakipe y'ibihugu batari kubona ntakirimo abongereza nk'uyu muzi bafite umukinnyi ukina muri defense ngo ziri konsa umusoro mukinyi bajya kumugura ngo ni gitanza bakinyi za Burundi tubona bakinyi uvuga ngo musanga ngo aringwa kinyi kipe y'igugu akazuga kanga abantu mwitangaza makuru niba umukinyi yaratsinze igitego kimwe reka ndebe amakipe parikuru ahubwo ariko rero uwo prince nanjye hari prince ugiye gukina muri vita niwe nise amafoto natanze abonye atarimo vita crebe hari umukinyi wa prince iriya icyatsi wa mugani ndi gushakaho na prince nanjye ari gushakaho unzi prince wa kinyi vita crebe namushatse ni kwibaza no kwambwiye ngo ni Congo Brazzaville no Congo Brazzaville nka canganyukirwa ariko byagenda yagira yaba yakiniye Vita Crebe yaba yakiniye nde igitego kimwe ntikimuha ijambo mu kipe ya Lyon Sport atsinda rwose rero nta kintu kirimo ni ba Paul Gomez ni ba Kamara Paul Gomez baramubwiye base Gomez kudatsinda ibitego wenda se ugabutsinze penalty ati ntakunda ati ibitego wenda bizaza dutegereza ko bizetego bizaza arinze atahatanye cya penalty gusa nabwo yayitsinze viziyo Vita Crebe yarayikiniye ok ryare mbese ibyo bintu bitagaragara nyine turebere iryo tangazo rimusinyisha ndaryamaganye ni nka bawusa ari we nyine Elanga Junior Rompara ariko hari Prince Elanga nuza yirukanye wa mugani iriya Vita urumva Vita Prince Elanga no yuse kuko Vita hano hari titre yuri amunyamakuru wo muri Ghana mu minsi itandatu ishize vuga ngo AS Vita Club parted ways with the following players barimo nyine Prince Elanga Issa Mampeko
Roberto Kiatua, Steve Mundere, Bampangi, Jirango na bandi benshi. Prince Ranga, n'uyu sere yizanye. Simbizi ariko nawe yagwe siki weki Vita Krebe sugira ngo ntiyapfapfanye muri iki gihe yo ntubizi ko yapfapfanye bantuza se ba matatu nibayijya mu nibajiro rimwengo ejo ndazinyije yiro rimwengo bafite ake yarapfapfanye aha ko rero nibyo ariko mutaraza mfasha twamagane Faustinyo Twamaganye kare oya ndi kumwe nawe yego rwose na chipe yo mu Rwanda twemera ngo witwikira ikintu cy'abanyamakuru n'abagenti bakubeke ngo uyu mukinyi ngo wakinye cyane icyo ni mushaka munabanze mu kivu muri championnat statistiques ziravuga iki yatsinze bingahe niba ruweranga niba kugwa ngo umukinyi ngo muri Lesotho ngo yatsinze igitego kimwe yakinye match imwe umukinyi umukeneye mike nta kintu kiri niba ari Vita Nibi tipe mwirukana wo muntu wa mushaka miki. Wa mushaka miki ko ntacyo yakoze. Tari ngo iranga kuri nabwo Instagram muri zo washakira iyo. Instagram se wowe ni mu bitangaza byo official ntureho. Ndyo bya Instagram. Kandi wandikaho nibyo ushaka. No ni sense. Chato wakwandikaho muri profile ko ari wowe munyamakuru premier journalist hano mu Rwanda. Chato wabyishyiriraho ntuzo ari kunyomoza. Ndagahoda. Waya? Sigaho. Cha nimba nimwe agent ese wowe hari cyane ujuza nge nka biberwa naho bikura cyane kidahiruka kuba ubunda aba bakinyi bakiniye ariko nyine iyo nange asangara kinye muri ya yindi yo mu Rwanda oya nago irangayigeza kandi hano se ni muhe mwaka nyine ejo muri bamurekura nubona tariki ya mbere July ko ariko bamurekuye ejo muri tariki ya mbere nese akinye iyo reba nyine iyo nkuru nyine iyi cyane yabereye nyine nizo cyane tujya tukubaza No muri Senegal werutse kuyisa. Nyine bakubwira kare qualification za cyane zo nagiye mbona. Ko tutazikina. Ariko ya andi woi. Cyangwa twaza abanye makuru tutarazimenyera. Woi bo barje bamagara bagahamagara selection yo kugira ngo itangire imyitozo bimenyereze. Arabonde ibi bintu byo kureba. Ariko urabona ko ari wa Vita Krebe bisome. Ehu yareranga rwose mbona. Ariko urana ko uyu we yitwa. Eranga kanga. Niwe kanga nyine yitwa akabamo na Prince Junior Junior akubiye ko yitwa Prince Junior Elanga Kanga erega ibyo muraruhira ubusa ubusa Rayon Sports izane bahisama mpeko urumva izana bo bavita yirukanye nyine bose ikusanye kuri ikunkumurizane oya ko rero no hano basobanura ko atandukanye n'ikipe ya Vita Krebe ese waturebeyeho yakoze igikorwa cyiza ibyo byo gutandukana ukafuti hano mbonye aho yatsinze ibitego bibiri hano hari abamesha ngo Elanga Kanga Viteri do Cardo Finale urumva iyo Cardo Finale bahisha kukanyura yacani nyine zibanditseho ngo yacani kandi urabona babikoze ejo bundi mu kwezi ntago ari yacani ariko nta kintu kiri mu gikombe cy'ibibanza birebe hazi nacani utangazaje Ndakabyihorere byone. Ihorere umwe yobyare yo sport. Ni komeze yitonze shakishe umuntu. Elanga Kanga agiye kuba rya amafaranga wowe Kigali urazana ngaho uvuga ngo iki? Yakwari igikinyi bigeze kujya gushaka ku rukrita niba byaragenze bite iki gikongomane. Kigira mu barabo ari kuki nacyo kirashaje kikirize gukinira rupopo. Cyarabitsinze se? Cyara mu mwe. Aja kuba kuza akaba bitsinda. Jean Oya Jean Machi. Makuso Jean-Marc Makuso ariko ni umukinnyi Jean-Marc ni hari n'igihe yakinnye za DCB Jean-Marc Makuso muri Maroc wowe umanya bo yaragiye guhahira mu bara bari kuri Rayon Sports yigeze kumenya agakinnyi bitaga Kimvundi akaza mutangaza ko muri DCB ende yakubisa ese kigaranga heruka yaragiye Karim Kimvundi yaragiye muri Afrika Epfo nako yarari muri Congo nako yarakiri muri Otto hano uyu nguyu koko Nka ntakirimo nawe n'ibyo ngibyo ntakigenda rekeraho none dase muzindi kipe sa ari cyuvitamo muzindi kipe uretse kipe ngo yamusanze ngo ishaka kuza mbo ifite abarundi batatu cyambere bari mwigeragezo none batatu nayo ngo ikagira n'umunyagana ngo witwa Richard Ade nawe ngo ugiye gukora mwigeragezo amahe ko no waso so amana ja super oya eh okay ngo nabamacye atahari Ubese soko yagana ni macya tahe byire. Hanyuma Rutsiro rero nayisinyisha babiri barimo nkuko twabibabwengira Imana Alex ndetse n'umuzamu wa undi wavuye muri Gorilla nuza Arnold Matumere. Ariko mana yari makipe koko umuntu azayigenze gute. Umuntu yari igisamba aho yarari. Harya Rutsiro itozwa nande.
Gatera hariya gatera ni baba barabaye nyine yazanye umuhungu we ye baba we ye baba Ernest we uranengushye Kizere wari mu mitekera yoyotse kiragiye kirayoyotse icyo gikinnyi n'iki gisambo hariya kizege kigize kuba kiri gukira na mukura sinzi ko se cyakoze kandi aricyo kiriteye kijya gushwana kijya no kurwana cyane batwakitsambo niwo ubiteye wibeshyera abandi none ntuzarara kizanye yes nkaha ngaha rwose mfite impungenge uramaganye ubu ni igisambo kizaba kiri gukoreshwa nk'iturufu muri za betting n'ibikinira bya fixing wo biterangaranga yahageze rero n'igasi n'ugutesha muri rero barimo filimye.